mu bice bitandukanye by'igihugu cyacu abari mu majyepfo amajyaruguru iburasirazuba iburengera bwaryo abadukurikiye muri mu mujyi wa Kigali nizere ko mumeze neza cyane turi tariki 9 z'ukwezi kwa gatanu mwaka wa 2021 n'umwanya w'ikiganiro ibivugwa mu cyumweru rika tubanze tubisegureho dutangiye dukerewe kubera ko twagombaga kureka abanyarwanda mukishimira icyo bise Tour du Rwanda abana babamanuka igare bari nyonga bazamuka imisozi ibintu bigenda neza cyane. Aka kanya rero turinjiye n'ubusanzwe ikiganiro cyo nibivugwa mu cyumweru turaza kurebera hamwe ibijyanye na ruswa mu myubakire mu karere ka Rubavu. Umuturage arashinja umukuru w'umudugudu kumusaba 150 akanamwizeza ko inzu azayihagararaho ikubakwa bikagenda neza nyuma inzu iza gusenywa. Hari amafaranga yahawe gitifu akagari ibintu n'ibindi ikibazo cya ruswa mu myubakire kiravuza ubuhuha. Rutsiro Nyaruguru turaza kunyarukirayo mu mujyi wa Kigali dufite byinshi turaza kuvuga. Hari umumama wakoraga muri New Life Company isuku ariko bamugejeje aho yifundi igira ibivuzo aratabaza. Turaza kurebera hamwe ibijyanye n'imyiteguro ya Chogam. Imihanda yarubatswe we Kigali ratatse ifite isuku we Chogam igire gutya irasubitswe. Bivuze iki ku gihugu bivuze iki ku banyarwanda? Ese abari bafasha amakredi ngo bagura imodoka zizatwara abazitabiriye inama abafasha amakredi mu kuvugurura ahangaha ingaruka zigiye kubabaho zaba ari izihe bwo harasabwa iki? So ntago ndi njyenyine rero ndi kumwe na Celestin Hawirusha amaboko aturutse mu karere ka Nyaruguru ndi kumwe na Eric Nshimimana umuhungu w'abanyarwanda aturutse mu karere ka Kamonyi ariko ejo bundi yarari muri Musanze. Eric meze bite? Umuhungu w'abanyarwanda Celestin meze neza ariko nta kuntu utawe meze neza yuvuye ku butaka butagatifu ubuzanye imigisha myinshi. Semigabo yambwiye ati ubu ngubu ibintu byahindutse ariko gwera ko zibara ni mugoro ati Sarongo yarambwiye ngo kugira ngo nzave mu busore waza hubese ati Sarongo yarambwiye kugira ngo nzave mu busore kibiransaba inkoko y'ibara rimwe yazanye ibara rimwe yaje afite inkoko mu ikarito y'ibara rimwe ayigende muri Nyaruguru yishakisha tekereza inkoko yazanye kurari Huye inkoko azengurukanye nayo icyumweru. So Tour du Rwanda irasojwe itwawe nimba ari umufaransa nimba ari umuholandi wasiri n'ubizi wasiri n'uki ni rutwaye Tour du Rwanda wasiri muri site ya kabiri nta urimo wasiri cyangwa yamaze gusohoka so gusa Tour du Rwanda wonye ko yagenze neza kandi bwayikurikiye ya reka nkubwize ukuri iri gare nararikurikiye maze icyumweru cyose arya ntabwo wajyanye naryo ni Nyanza natangiranye naryo Huye ku munsi wa kabiri ihuye ni ubwo ariko Huye ikintu cyiswe rigari ryari rifite ikintu cyiswe ugiye kuvuga abakobwa se nawe yareka abakobwa yari ku benshi ndavuga bavuga abonye ku mbuga nkoranyambaga nyinshi abantu bake aho kureba igare bamwe barimo barareba abakobwa byaje kugera. Tour du Rwanda itandukanye n'andi maturu yabayeho abaturage abaturage ntibemeye gushukamiriza aho bashukamirije bamwe baravuze ngo media ribakozeho itangazamakuru none bashije umuntu itangazamakuru ribakozeho gute ngo yango turigira ku muhanda mukahita mushyiraho muti polisi ntiri gukora ati umunsi wa kabiri bare batwije. Reka dushimire polisi ku gazi yakoze gakomeye cyane muri Tour du Rwanda by'umwihariko bano bahungu bagenda n'ibimoto. Hari abo bita Fandi Kayiranga turi Musanze abibimoto nangoga bari kumwe sera bitwa Bangoga na Ngabo bitwa Bangabo bambabazi na Karasira Olivier ibintu byo kuba barakinaga bagenda bakagera ahantu basiganwaga bakagaruka mu mujyi wa Kigali biriya nabishimye cyane kubera ko nta zingamba zo kwirinda covid niba tubona mu mikino muri football bamwe bava mu makampi yabo akagenda akashobora ukumva abakinyi barwaye bavuga Imusanze umunyarwanda yaje ari imbere azari imbere ariko yagize ku murongo biramunanira wagira ngo agiye kugera ku murongo reka dore ikintu cyamukozeho inyuma hari abandi bazungu babiri bamwotsa igitutu arangije ajya guhindukira ngo abarebe buriya agiye guhindukira gutya yamaze gutakaza equilibre yarari kugenderaho baramudepashije ndavuga sha genda karadiyo ko kuri karadiyo
sinabirya umuntu ni karade ariko abo muri Saka barimo baraza Saka uyu mwaka barimo baraza imbere ariko noneho uremera kubera yuko bari bansabye amasezerano yo kugira ngo njye gutoza iriya kipe akazi kakambana kenshi niyo mpamvu tudafashe iriya Tour du Rwanda uratoza utitoje ariko so ngaye nguko rero turi kumwe n'abafatanyabikorwa batandukanye turi kumwe na Sana Energy Drink turi kumwe n'ikinyobwa cyiza cyane Sana Energy Drink hari umunyamakuru mugenzi wacu witwa William Kadu ndetse na Nasiri ntabwo muzi wo kuri Kadu kuri ntuza ya televiziyo yaryo hakugiriye mu Rwanda ni mu Rwanda harya buriya hakuriye mu Rwanda buriya Nasiri yari afite ikibazo gikomeye cyane suzi ko Nasiri areba imirari se none se ushaka ko gatoya none se imirari bihuriye na yine yarebaga imirari nukuri kwimana iyo mirari byaterwaga nuko ari imisemburo yaburaga ndangije uravuze ngo iyi energy ibamo imisemburo hoya kubera ko hari imbaraga umubiri utagiraga bigatuma imiti ye maso igira ari imirari urumva nimba nuko baye mu icupa ryinshi simbizi ndanye namubwira rero Nasiri muhungu wanjye numa energy Sana Energy Drink byagenze neza uriya mukadumba mukubise ikintu cyiswe ikarito ya Sana Energy Drink ku munsi w'ejo abari barahabura bizi yarambwiye ati wanjye nari narubakishije imichinyiro none nayo urugo rugiye kugenda bigenze ndababwira ni wowe koresha Sana Energy Drink urugo ruraba beto uraba ugize ubudahangarwa iwawe kubera ko bagabo mfite abagore iyo unyweye Sana Energy Drink urumva iyo ugezeho porutayi irifungura icya kabiri wayinywa ufite icyaka nka fanta bikagenda neza cyane Sana Energy Drink igura amafaranga 500 yonyine ari umuntu wamamagaye muri Tour du Rwanda arambwira ati se ko mbona papi hari ikinyobwa yaje iyi modoka iruzuye ngo yazanye n'umuntu ngufuse santi niba ari iyi energy niba ari narindi kumwe na Ngufu Gin Limited aho naciye hose mu igare nta cyaka bigeze bagira kandi batwaraga afite courage nshimira umuntu bita mwiza cyane uriya mu bonsa wanjye management yaravuze ati uriya mwiza cyane bamwita Johnson mwiza cyane uriya muhungu Kevin ko iyo ukanywera neza niyo mpamvu tukagwera imbere y'abakuru n'ibyo kunywa ati byihorere ati papi yazanye n'ibawunsa hano ririmo ariko nibyo buriya ko tugera hano tugiye amahoro ritari ryatangira kugira so kubwo rero n'abafatanyabikorwa batandukanye nyuma ya iyi nagi mubona imeze neza cyane nyuma ya Ngufu Gin Limited haba hari n'akantu bita akarusho akandi yakabanga ni ukuvuga ngo produits zirari zose turazifite hano ariko ziriye byose ni kuri Nyirangarama ujye kuri Nyirangarama urabona hano muri studio turazifite ari akandi ari akarusho ari akabanga ari agashya ari akingenzi ari akanozo umva abantu benshi bari bajije ngo kuki sina ngo ahera ku nyuguti ya A produits zose ngo kuki zitangirwa na A impamvu zitangirwa n'inyuguti ya A ni imwe gusa ziri kwisonga kandi inyuguti banziriza izindi ni A aho ujya hose nta yindi nyuguti uzaheraho udahereye kuri A urakoze cyane so ngaye nguko rero ariko mu kiganiro tujye kwinjiramo mbwira abadukurikiye ko hamaze kuba impanuka ikomeye mu kanya atari impanuka y'imodoka ya gazi ku Gisozi muri restaurant ariko ku Kigazi Jeff araza kudufasha mu minota iri buze kuza abantu 8 bakomeretse bikomeye cyane ambulance byasabye ko haza ambulance 5 dushimira inzego zitandukanye za police zahageze mu kanya nabonaga na RPC umuyobozi wa police mu mujyi wa Kigali nawe byawe ngombwa ko ahiyizira ariko ikintu bahita bita ntihongere kubaho ikintu cyo kubahiriza amabwiriza yo kwirinda COVID-19 abantu bahise bahekerana dore papa bandi bakifatanira ku ntugu bameze gute abari muri zingo sinzongera gutunga gaze bya covid bitabirangiye ibyo turaza kwisosera ikibazo ntabwo nkibona mu ishusho yo kuba batunze gaze impanuka kuko ishobora kuba upi ahubwo kuba dufite akazu k'imfundanwa agafata igikoni akagishyira hagati mu bakiriya urabyumva neza aho hantu nta n'ubwirinzi runaka buhari ubundi yakagombye kuba ufite iyo restaurant ufite niyo gaze ariko ufite na alarm detector igaragaza ko gaze igiye kugira ikibazo igatanga sinyale
ariko hari ikindi twakongera icya kabiri ugasanga ayo maresitora akabaye bubakira gazi inyuma hari ukuntu ukora akantu kakubakira ahantu haza no ubwo bwenge nta bubwo bufite nyabugogo hariya mu mashyirahamwe ntibyabaye si rimwe si kabiri icya kabiri ugasanga ayo maresitora nta kijyanye na insurance bagira aho ngaho bahita kwa Anne ariko hari undi muntu unsekeje ntasekeje ariko ngo byabayeho singaho ku Gisozi noneho hariya ariya mazu reba urura rugi mubona riya ni gaze yarukubise ira ni restaurant imbere ira ni gaze yarukubise ubwo abantu bagiye gusohoka bagurana hirya gaze irarukubita ruraturika abari mu muhanda bati tugize ngo ni pine y'imodoka byamenaguritse nyine gaze nta mikino none iriya gaze nabikoze reka uzuyirebe hariya urakabona ni akagaze gatoya dore ngakariya tuhavuye kacyaka iyi mpanuka imaze amasaha arenga 5 dore ngiyi urebe abantu bari bazi ko yagaze ngo ni agacupa k'ibiro 6 niko gakoze biriya niko gakoze biri abantu bari nabo twaganiraga bati mpise nzinukwa ati ntabwo nshobora kuzongera iyi mpanuka ikomerekeyemo abantu basaga 10 umunani nibo bari barembye mu bari baraho icyagaragaraga mu kanya ngo turaza kugenda turana za ambulance hari ambulance 5 hari bamwe umubiri usa n'uwavuyeho kubera gaze bamwe rwose umubiri igice cy'umubiri imbere abandi ukuguru wapi nuvuga ngo hari umudamu umwe none wakomeretse navuga cyane bikabije we kugira ngo aze no kubaho ni yamana tuvuga ngo ivuga ngo umunsi ubutaragera bo bamujyanye no kuri bombone nuvuga ngo babanje bakora ubuvuzi bw'ibanze ubutabazi bw'ibanze bazana amaserumu bazana barapfuka mu mutwe abo bapfuka kunda abo bapfuka ku maguru abo bapfuka hehe dore bimwe nabwiraga nta by'ubwirinzi uvuga ngo urabona polisi nayo yahise ikora akazi kayo hariya ubwo natwe twiraje kugira ngo urabona bamwe barimo baragenda bagenda bashyira mu ambulance zira ambulance urabona ne 5 ubwazo urazibona sasa group Rwanda Limited ntago yari mu igare 1 2 3 4 5 urazibona ne 5 ngo bamwe hariya bari baryamye hariya ahantu bagenzi ntabwo twari kubereka amashusho yaho ariko wagira ngo kagakinjiro karimo n'umuzimu witwa Nyirakoko ahangaha iteka uretse gato mubwire ri hari ureba neza hari ureba neza muri kariya gace hari ubona hari umuzimu witwa Nyirakoko asese yamugize kujya gufatira inkuru none ikamyo yagwiriye ahangaha niho higeze kuba impanuka ikamyo yica abantu barenga 20 ahangaha niho nanone mu minsi ishize amatsinga yakoze sirikwi ibintu birashya birakongoka n'amacago ahangaha ahubwo uyu muhanda sinongera kuwucamo Celestin nimba ruko mafite bira mu modoka yanjye none se bariya mubo yakusugira ngo bamwe ibaze kuba rugiye kurya uyu ni umuzimu witwa Nyirakoko ngiye hari ikintu yibaza so twavuga ko umuntu azize ibiryo azize impanuka ntabwo azize ibiryo abantu byumve neza azize impanuka hari abantu bashobora abantu baratibye bakazana ngo kandi ariko nanone ntabwo numva ukuntu ushobora gufata inzu ifite metero 5 kuri 5 ugashyiramo igikoni na gaze ukayitereka mu bantu rwagati icya kabiri aya mazu reba gutya nta n'amadirishya bafite ubundi ahantu gaze iri ugomba kuba idirishya nta buhumekero uracyenyura akayaga niyo mpamvu yatumye ibirahure bitabimenagurika buriya noneho bino bigaze biba biri mu bicupa by'ibyuma hari ukuntu bino bicupa biba byaranashaje bifite ingesi noneho byahurana n'iyo gaze irimo byahurana n'ubushyuhe buri aho ngaho aka gakenye kagakora amabara nk'aya ngaya ngenda kibaza uzi ko kanze kuzima barinze bavana abantu hariya babasoraga mu nzu wabo katwitse bagasohora polisi ziragira gute bari batezeho karaturika umva kugira ngo ubone amakuru ibanze hano nakuri turakubwira ngo uretse BTL itigerano ku gihe niyo mpamvu tubereka tuti tuba duhari n'umuriro ucyaka ni ukuvuga ngo bo abantu barimo barya ikibaye n'ubutabazi bw'ibanze ibyo kujya kubaza umuntu urajya kureba umuntu ntabwo wapfa kumenya ngo bigenze gute polisi urahagera irimo iracunga umutekano w'abantu kugira ngo barebe uburyo nabo batarenga abantu bikomere ni byinshi cyane icyo gikora ni ukuvura abantu bazanye ka mitende cyangwa amaze gupfuka ambulance ikahita ijyana kwa muganga indi kongera ikajyana abandi gutyo gutyo aha nta analize yanjye ngiye gukora byari bizura amakuru ya saa 3 cyangwa saa 4 turaza kumenya kubera ko hano kubera ko aya maresitora aya magaze bacometseho umupira ariko iriya ntago ari nk'umupira n'imwe watereka isafuriya hejuru baterekaho hejuru ni kama batereka ni kakanega k'ibiro bitanu ahubwo abantu bamwe bibajije hari abo twaganiriye mu majwi dufite ariko tuzakoresha
umunsi w'ejo barangije hari umusore umwe avuga ati jye nari umusore yari umusore nka Remy ati jye nari umusore vuga ngo ni cyaka nibwo nzagura gaze ariko nabwo sinyiye papi ibintu bya gaze ariko ni impanuka gaze nakubwiye subona ko ari rya cupa ry'icyuma ni ry'icyuma tubibona nakubwiye ngo icyambere cyo gaze bishaka ahantu hisanzuye ikindi idafite aho rihurire n'ubushyuhe ibi rero ni ingaruka zo kuba bakorera mu tuntu tw'imfundanwa bashaka kubyaza umusaruro ahantu hato urabyumva neza Eric ubuyobozi ni bukora ubugenzuzi ahantu hose hari ibikoni hari amaresitora no mu mashyirahamwe Nyabugogo impamvu bahora hashye ni ibingibi resitora ziri gukora ko tuzi ko ari resitora zifite ubwiza ariko ibi bifite imbaraga zimeze reba rurarugi kugira ngo niyo yaturikije gaze hari abantu bari ku muhanda ruguru zamu kujya musenzi bati twagize ngo ni imodoka ibikamyo bituritse noneho kubera ubwinshi bw'abantu bari mu nzu bakagwirirana oya iyi ni presiyo y'iriya gaze kuko niya gaze niyo gikubise so tuva kuri imbaraga ikomeye cyane tuva kuri ibi ngibi nuko bimeze mu gakiriro ka Gisozi twakoreshaga ijambo mu gakiriro ngo ni mu gakiriro ntabwo agakiriro kakiko byagenda kose hari ikintu kiswe umuzimu wiswe kampe impamo ya muntu uvuye kuri nuza arya ngo ni nyirakoko ubundi oya riba rifite izina n'intuza ribaga riri kirisitu ari umuzimu n'umudayimoni gikomeye niki byose kimwe byose nese kuri satanike byo nese kuri satanike mbabarumbwira ni nk'ijambo ry'Imana tuvuga ngo ntaruka nta Mateo bose banditse ivanjiri cyane wavuga ko umuzimu kenshi ngo bana uzira mu isura runaka ako umudayimoni we akujyamo yaje muri nyirakoko uriya wadeho muri gaze gwashebwe papiro kaje muri nyirakoko so ngaye nguko rero nizere ko gusa twihanganisha cyakore abakoresheje imiryango y'abafite abakomeretse muri impanuka mu gitondo ukagira gute nundi wari uri mu kazi uburyo nabonye umubiri wabo wese wari uri kuri iyo gaze atetse niwe ufite ibibazo bikomeye cyane kuko na cyakuru yari atetse ubu cyamugeza urari mu kumutwika cyaba ibibazo bikomeye ni ikibazo gikomeye cyane ariko mu nkuru tuza kureba ni umwanya uza kudukundira turaza no kureba wanyuzemo muri make turareba nyinshi zitandukanye ariko ni nkuru twakoze ejo bundi nayo abantu bakibaza ngo umumotari n'abakobwa cyangwa abagore ni bande abantu bakiraho ikosa inkuru barayikurikiye abagore n'abakobwa barashinja abamotari ko bafata fera hatari ngombwa akanyura mu mukuku agafrena kugira ngo umukobwa ngo azahite mukubita ibere mu mugongo bikamufasha iki ariko higeze none abamotari nabo bati twebwe sitwe kibazo nk'utwo arikoze ejo bundi nabi ndayisaba kirime yo baratangira bati abakobwa nibo bambara ngo tukwenda tugufi nibo batuma tubikora noneho abakobwa rugo ngo bagenda badukorakora none turaza kureba muri iki kiganiro nyirabayazana ninde nuko ngo rurahanganye hagati y'abamotari n'igitsina gore gufata fera atari ngombwa ngo bakubiteho ibere ndetse no kuba abandi babashinja ko ikituma babikora bambara ubusa so munyemerero duhere mu karere ka Rubavu abagize abanyamuryango ba koperative Kopirake ku munsi w'ejo baraburanye bari Musanze mu rukiko rukuru urugereko rwa Musanze uwo baburana bavuga ko ari umukire abanza yiyama presidente w'iburanisha ati ari kwiyama no kwihana yaramwihannye cyangwa aramwiyamye yaramwihannye mu rukiko kuko ariko kwihana yamwihannye no kumwihanarya nuko ngo sinshaka ko mburanisha ku mpamvu runaka impamvu zatumye avuga ibyo bikatubaze dukurikirana iyi nkuru tuze kugaruka mu kanya muraza gutanga ibitekerezo byanyu kuri nimero mureba kuri screen zanyu Ndindahiro Valence Papi Celestin Hayusha Maboko arahabaye ndetse na Eric Nshimiyimana nawe tubanye neza cyane urumva ko ibintu bimeze neza mu kanya turaza kuba tugenda twakira ibitekerezo byanyu reka twerekeze mu ngoro y'ubutabera urugereko rwa Musanze tubwire Perezida Paul Kagame urabigezayo nabibona n'ukuri ko Imana ishobora byose n'ababyihisha inyuma bazafungwa muri rubanza n'ababikoze byose bazafungwa kimwe n'icyo bari kuvuga ngo hari umutungo yashyizeho nta mutungo yashyizeho ahubwo mu imyaka yose dusiragira muza hano tuba murahazi hano tuba imvura ikirwa tunyagirira hariya muzimana imvura tunyagirira hariya ngo turi gukora ni ukuvuga ngo akanya hari umutungo yari amaze atanu ari amaze 5 inzu imwe buri inzu imwe yishyura miliyoni ku kwezi mubare ku imyaka 6 ni miliyoni zinga amaze kuhajya hariya mwatura kuri umutungo wacu bakawuduha n'amafaranga yacu ko yamaze yahaga nizo nginyagaciro bari kuvuga ngo hari byashyizeho none bamanza muhibyo yashyizeho natwe baduha ibyo yishyuze muje muneneho nabiduha ibyo yishyujemo niba hari ibyo yakoze nabyo bikureho rwose umva reka ndekeraho papi ibindi niba uzabigiza kwa Perezida wa Repubulika barenganire n'abacamanza
n'abantu bo mu nkiko bashyirwaho igitutu n'abasivili. Umusivili ajya gushyira ubututu ku mucamanza akazatanga ubutabera bumeze ute? Ni urubanza rwatangiye mu mwaka wa 2015 aho abanyamuryango b'iyi koperative Kopirake batahwemye kugaragaza ko umutungo wabo wagurishijwe mu buryo bunyuranyije n'amategeko ndetse ukanateshwa agaciro, ari narwo rubanza rwaburanishijwe kuri uyu munsi wa none. Abacamanza aho batangiye bagaragaza ikiregerwa kari inyandiko z'abahanga basuzumye bagasanga ko uyu mutungo warateshejwe agaciro nk'uko byagaragajwe n'inyandiko z'abahanga ugenekereje mu Kinyarwanda nka contre expertise mu ndimi z'amahanga. Uwunganira Sibomana Eugene nk'umushoramari bavuga ko ari we waguze umutungo w'iyi koperative abifashijwemo n'umuhesha w'inkiko kuri ubu wamaze gutoroka igihugu cy'u Rwanda wibera muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, yavuze ko uru rubanza batakagombye kuba barwakira ngo kubera yuko iyi contre expertise igaragajwe nyuma y'imyaka 6 icyamunara kibaye, dore ko cyabaye mu mwaka wa 2015. Ibi kandi byanashimangiwe na Sibomana Eugene nk'umushoramari ushyirwa mu majwi ngo kakomeye n'abanyamuryango b'iyi koperative, aho bigaragara ko uyu mutungo yawuguze anawutesheje agaciro nk'uko abanyamuryango b'iyi koperative babigarukaho. Mana yanjye we, uyu mutungo ureba aha ngaha, uyu mutungo ngo waguze miliyoni 69 kandi uyu mutungo ahangaha ureba uyu nguyu uko umutungo ungana gutya wari ufite expertise ya miliyoni 300 na zingaye muzinyereke hano tuzerekeye itangazamakuru 304 biri ahangaha mwizi mpapuro, ibindi dushobora no kubikohereza. Wari ufite agaciro ka miliyoni 304 harimo batima eshanu. Izi batima zose ubona, ibi byose ubona uko ubibona niko byari biri, n'ubu birahari. Ibindi ndabikohereza kuri video, dufite video twagiye dukora kugira ngo nta n'umuyobozi w'igihugu n'umwe, haba kuri Busingi haba kuri inde wande udafite iyo video. Twayikoze kubwiye mpamvu hatazagira umuntu ujya guca urubanza yumva ko atabonye gura mutungo. Nicyo kintu twagiraga, aricyo n'urukiko ruvuze ngo ntago dushobora guca uru rubanza tutageze kuri uriya mutungo ngo tuwurebe tumenye uko bimeze. Abonye ko nibahagera ubwabo n'abaturage bazababwira ngo umutungo wa koperative Kopirake abawufite bawusubize. Niyo mpamvu nta na rimwe ntaziyegera ubutabera, kuko umva nkubwire papi, nta kintu nabonye cyubakitse nk'ubutabera bw'u Rwanda. Ndarahiye ngiye Korani nanayirenga, nta kintu cyubakitse nabonye nk'ubutabera bw'u Rwanda. Nicyo kintu cya mbere nabonye. Aho Korani kimfasha iki ni kigaragaza ko twebwe ubundi iyo ufite ukuri kwawe nta kindi, kuko nkuko Eugene yabivuze. Eugene yavuze ngo asibye Imana bagiye gukora expertise, ngo asibye Imana niyo yabishobora. Noneho kubw'Imana yabishobora, ahubwo ngiye ndi kubona buno butumwa bwacu bwari buriho. Urabona ko buno butumwa bwacu bwo tubugendana, hari igihugu cyacu ariyo drapo turifite hano imbere, hakaba na Korani. Imana yarangije kumanukira mu mutungo kwigomba kusubiza ba nyirayo. Noneho ariyo mpamvu duhita tuza tubwire Perezida Paul Kagame urabigezayo, nabibona n'ukuri ko Imana ishobora byose, n'ababyihisha inyuma bazafungwa muri rubanza. Uhagarariye iburanisha rya none yabajije Sibomana Eugene impamvu yafashe ubutaka yaguze ndetse n'umutungo akabigabanyamo UPI zigera muri 3 akanabishyira muri systeme y'iburanisha. Sibomana Eugene avuga ko ngo ibi bitakagombye gushingirwaho ngo kubera yuko yabigaragaje muri systeme nkaho bitakagombye guhabwa agaciro, ahubwo ari nk'umutungo yaguze afite kugeza kuri uyu munsi wa none. Uwunganira abaregwa avuga ko hari itegeko riteganya ko uyu mutungo wakagombye kujirirwa igihe icyo ari cyo cyose mu gihe bagaragaza inyandiko zigaragaza ko umutungo wateshejwe agaciro. Nyuma y'iburanisha rya none, Sibomana Eugene uburana na koperative Kopirake y'abarobyi bisambaza mu kiyaga cya Kivu yiyamye uhagarariye iburanisha rya none muri uru rubanza, bitewe nuko uhagarariye iburanisha rya none yaramubajije impamvu yashyize izi UPI 3 nk'umutungo yaguze wa koperative Kopirake mu gihe bigaragara ko iyi koperative yahise igana ubutabera. Undi ahita afata umwanzuro yuko amwiyamye mu butabera, ari nabyo nyuma y'iburanisha abanyamuryango ba koperative Kopirake bavuga ko ari ryo bangahora akoresha mu butabera aho yagiye agaragara hose, bakanabishingiraho batabaza Perezida wa Repubulika. Ariko papi, Perezida wa Repubulika ko urahazi? Ndakwibaje urahazi? Turahazi. Ujye uhagera se? Turahagera. Iyi nkuru se bayimushyira? Arayibona Arayibona? Papi urambeshye. Inkuru arazibona kuko bakurikira itangazamakuru.
niba utambeshye noneho rero sefu perezida wa repubulika Paul Kagame atasibye kohereza inteko cyangwa kohereza abagira kugira ngo uriya mugabo witwa Sibomana Eugene wabonye udashobora kuba yaguye inkuru cyangwa yagira icyo avuga ubu butaka bwacu tubusubirane sinzi aho bizaherera papi tubabarira ndagutumye niba ushaka iyi video ngiye kuguha y'umutungo wacu kuko tufitiye video tukawugirira impapuro zahozeho uwungereze kwa perezida Paul Kagame uretse urabigezayo biragerayo niba biragerayo rero nta mpamvu yo kutabona umutungo ntabwo mwizeye ubutabera se 100% nta kintu cyubakitse mu Rwanda harya ashobora kumwihana kandi ejo akazagaruka kumuburanisha kubera ko ntawe nubwo ari we si ubitegeka ubundi perezida reka nkubwire n'amategeko ndayazi nuvuga ngo buriya bwihane burajya kwa perezida w'urukiko perezida w'urukiko nasanga ahubwo arajya kwisobanura impamvu amwihanye ibyisobanuro bye arandika yasobanura impamvu amwihanye basanga ubwihane bwe budafite ishingiro azongera agaruke kumuburanisha. Ibi kandi binashimangirwa na perezida wa koperative Kopirake aho yagize ati nitwa Nzaramyimana Isihaka nkaba ni perezida wa koperative Kopirake. Mu by'ukuri ibi tuboneye hano bihora bitubabaza, ubundi si ubwa mbere si ubwa kabiri. Iyo ikibazo haje abacamanza mu gihe bari bamubajije ibyo adashoboye kwisobanuraho mu buryo akoresha bw'uburiganya, ahita yihana abacamanza. Ubu rero sinzi aho bizagera kuko si ubwa mbere no mu zindi nkiko yagendaga yihana abacamanza, ubwo ibintu bigasubikwa gutyo. Bivuze iki kuri mwebwe ko harasabwa iki? Icyo ni nayo mpamvu twebwe twizeye ubutabera, twizeye leta y'ubumwe, kuko ijya gushyiraho abacamanza ibashyiraho ibizeye, kandi twebwe nta na rimwe twihana umucamanza na rimwe mu rubanza rwose aho twageze hose. Icyo twizeye rero nuko na n'isaha naho ubucamanza nyine no kugira ngo nabo babirebe, ahandi hose yihanaga umuntu hakaza undi akaza noneho akaza adukubita hasi. Ibyo byose rero turareba tugasanga twe twizeye ubutabera kandi twizeye n'igihugu kuko rushyiraho abacamanza rubizeye, kandi natwe nta kibazo tugira turabizeye. Ubwo twageragezaga kuvugana na Sibomana Eugene ushyirwa mu majwi mu gutwara umutungo wa koperative Kopirake hifashishijwe amanyanga akomeye cyane, yirinze kugira icyo adutangariza, ahubwo yurira imodoka ye nziza ubundi afumye amaragenda. Urukiko rwavuze ko iburanisha rya none risubitswe rikazasubukurwa nyuma y'itariki bazamenyeshwa yaba ababuranyi ndetse n'abaregwa muri uru rubanza. BTN TV mu rukiko rwisumbuye urugereko rwa Musanze mu majyaruguru y'u Rwanda, Ndindahiro Valence Papi. Aha Celestin, sasa rero buriya hari ikintu kimwe maze kubona. Nyakubahwa Sibomana Eugene nawe urabizi neza. Nyakubahwa wiki umuhemu nyakubahwa nde Sibomana Eugene ashinzwe icyari ni umukire cyane ngo ukomeye cyane ugomba guhuguza. Umukire niwe twita nyakubahwa. Hanyuma bari abaturage bazana Bibiliya mu rukiko kugira ngo berekane ko ariko buriya reka nkubwire Celestin, cyakora hari ikintu nabakundiye kimwe. Niba koko Imana ireba, niba harimo n'akarengane kuko wenda gese njye gusimbura ubutabera, ariko reka dusabe ku buhanga bw'ibyuma batwereke uyu mutungo, ukazana igitabo gitagatifu n'igitabo gitagatifu. Ewana ubwo yaba ari umukristo runaka bazanye Bibiliya, kandi ngo bemera ari katolike buri ari kuzana Bibiliya ntagatifu, ari mu rindi torero rya gikristo yari kuzana Bibiliya yera. Buriya bita binyereka ko ari umuyisilamu akavuga ati giye na Qur'ani kandi ndetse no kwemera igihugu cyanye n'idarapo. None wanje imbere y'ubutabera nifashishije Imana, nifashishije n'ibendera ry'igihugu. Ariko ikimbabaza nuko nyuma y'ibyo bimenyetso byose usanga nta kizere bafite. Burasonye bafite kizere, bavuga ko bizeye ubutabera kandi ni nabyo ikizere. Urubanza bavuga ngo bukira ni hatari. Uru rubanza barutangiye 2015, noneho Sibomana Eugene mu rukiko narindimo ese mu gutangira yabwiye abahagarariye iburanisha
bifitwe na Sibomana Eugene nyine wabuguze mu buryo yabwiye ubutabera ngo izo nyandiko za contre expertise nimwemera kwakira urubanza mwe muzi ko rutazigera rurangira gutyo abivuga mu rukiko gutyo akavuga ngo noneho ubu butaka reka dusabe ku buhanga bw'ibyuma bwana Muzungu Jeff mwene Mirasano niyo nzima Imana asanga ari imwe yizerwa na Semigabo Jambisha ukira koko ntiyazagira umugore iramufasha gushaka fiance ngo yabitse nyuma sa urumva uyu ni wo mutungo koperative Kopirake yari ifite ku mwaro w'ikiyaga cya Kivu ari naho bashyira umutungo wabo ubu butaka bwose ureba hariya hose ureba ubu hifitiwe na Sibomana Eugene arangije Sibomana Eugene ikintu kizakubwira amanyanga akomeye cyane ari muri ibi bintu afata buno butaka abukatamo UPI 3 urabyumva buri UPI ayihijya n'agaciro ryayo abishyira muri systeme y'iburanisha abigize muri systeme y'iburanisha abahagarara iburanisha bamaze bati kuyu mutungo wari ukiri mu rubanza kuki wawufasha ukawukatamo izi UPI warangiza ukanaziha buri UPI igena agaciro wari ugamije iki ese ubutaka iyo buri mu rubanza sinzi ko nta gikorwa kindi gishobora gukorerwamo aho ngaho biterwa n'icyemezo cyafashwe cyangwa cyatanzwe imbere burya rigiye mu bantu Sibomana Eugene asubiza urukiko rwaba yarizaza undi asubiza urukiko ngo ibyo ntibabiha agaciro kandi aribo bishyize muri systeme inzu imwe hano ikodeshwa harimo amazu 6 imwe yinjiza 1 million ku kwezi ariko ntabwo ari hafi ya tamutama hafi na tamutama koko akanyuma neza turakanga wishyura 10,000 kugira ngo gafatiremo icyo kunywa ubundi ugakonsoma kano kari mu kivu neza ishaka kwicara mu kivu neza ubwo rero none ikintu kibabaje kinateye agahinda abanyamuryango b'iyi koperative kuri ubu bari mu rusembero baroba inkuru nigeze gukora baroba bagenda baryamye barobera mu mashashi urayibonye aho gutunganyiriza umutungo wabo ni ikibazo muganire iki kintu tugiharura ubutabera ndetse icyo nzi neza nuko mugani Perezida wa Repubulika ni umubyeyi kuva baramutakeye bakavuga bati nyakubahwa Perezida wa Repubulika turenganure ni wowe tuhanze amaso n'ubutabera ubutabera buzakora akazi kabo gusa hari ijwi nari ngiye kubumvisha ry'umuntu wamamaga yambwira ngo ntabwo dushaka ko iyo nkuru iza gutambuka ubu ninde namubaza ngo noneho uretse simuzi ninde yamamagaye simuzi nimwe baza umva ijambo yambwiye ariko uyu muntu agomba kumubaza ni urinde nabimubaje arambwira ngo ntabwo nzi ngo ariko ndakuzi nimero ndayifite buretse se wumve tukwebere ku muntu ngo ni kanaka turukorana hari nimero turukorana itabona arangije iyo nkuru yireke mva ku kirego none ntati ayo hanyuma uyu yavugaga ko ashyigikiye ngo iyo nkuru ndabizi ko mushobora kuza kuyisesenguraho ngo ariko se ngo nta kuntu mwayireka ngo nyuma y'ikiganiro tukaza kuvugana se turavugana iki none ikintu gitangaje wasanga n'ikiganiro gikurikiye aho niba gikurikiye musuhuze mubwire ngo ndamusuje cyane ikindi nkurikije ibyo bamaze iminsi nkora cyambona wasanga hari amashaka ko papi ava mu kazi kuko nta kuntu wambwira ngo ugiye mu kazi umuntu akubwira ngo uri mu kazi azi ko amashuri gufata ni akazi nyine ugomba gusoza akazi gato ngo buretse ngo ibi bivemo ngo reka kubikora none nawe ufashe inkuru ati ese iyo nkuru hanyuma se nutabikora ukora iki sasa rero abantu nk'aba tubakuriragaho hahandi niba uzi ko ibintu ari amanyanga ukajya kurenganya natwe ntabwo twaba tuganisha iki gihugu kuyiye mpamvu ngiye umuntu ambwiye ngo mve mu kintu ndushaho kukinjiramo kuyiye mpamvu uvuze gutya nkamenya n'impamvu itumye uvuga ngo ni nkivemo buriya hari umuyobozi umwe w'ingabo wari mu kiganiro runaka mu cyumweru gishize abwira abaturage bavuga ngo iki gihugu muribuka ko nta muntu wakidukopye mwemera ko hari abantu bakimeneye amaraso kugira ngo kiveho cyari kiri kigaruke ibintu kiba kigeze aha turaje bati turabyemera muri make yavugaga basubiza nta kwa kundi padiri urabizi yagiye kubatiza
arakubwira ngo wanga shitani n'imihango yayo yose ukavuga ndayanga ariko se reka mbabwire urumva n'ikibi cyose ndacyanze ni byose n'imigambi yayo ukunde cyangwa wemere Yezu Kristo umwana w'Imana niki ndamwemera n'umutima wose cyane na roho yawe yose n'ubwenge bwawe bwose none sasa tubwira abantu tubabwiza ukuri papa muribuka mu Mutara abantu bari bakomeye cyane ngari abantu bafite amapeta akomeye bari baratwaye ubutaka bw'abaturage barahageze ibikingi byabo cyane muribuka inzira byaciyemo nyakubahwa perezida wa repubulika agasubiza imitungo beneyo tuvuge bigutyo beneyo noneho rero n'ubu butaka bwa koperative Kopirake icyagusetse baravuga ngo urumva ngo umuntu ngo urimo ngo Sibomana Eugene ngararagiye ngo nubwo umuntu ukomeye ntawe ukomeye urabyuma neza umushumba ndaharuye abantu baransetse nakaceceka urubanza rutazara navuga ngo baranseka niyo mpamvu ari mu mababa hariza akavuga ati ntabwo bizarangira nimwemera ko izo mpapuro z'uko ubutungo wateje agaciro urubanza ntiruzarangira ariko ikintu ngiye numva kurusha ibindi byose niba n'uwo muntu ahakunze kuko akaba afite n'ubushobozi yakumvikana ya miryango akagura mu buryo bwemewe aho kugira ngo akomeze kuba guhanga kandi wumva afite icyo yitwaje so tuva kuri iki kibazo kugira ngo twerekeze ni ukuvuga ngo ikintu cyitwa akarengane nsoza kuri ibyo navugaga nta kuvuga ngo nitureberera akarengane tukaza tugashyigikira ibyo nk'ibyo papi yavugaga ngo buretse wari kubisesengura mu byihore ni ukuvuga ngo twaba tubonye umuntu urimo uzamura etaje arimo azamura fondasiyo y'icyondo gusa n'amatafari nta buye ririmo hanyuma natwe tukajya kumuhereza icyondo tukabona abayede tukamuhereza akirubakaca ibanze no kubakira ku cyondo kwere kigira gutya hejuru bikagaruka bikabatwikira bikita binabashyingura gushakisha n'abantu bikakugora ubwo urumva ntabwo twaba twubaka natwe kuri iki kibazo tukibaho reka twitabe telefone 3 kuba dukurikiye ubundi tusatire n'izindi nkuru BTN TV alo uduhamagara sasa ikinakora gabanya volume na televiziyo yawe cyangwa n'ibitabo bye hirya yayo ntabwo ushobora kwiyumva hanyuma ngo umve na telefone tawunaho abashaka kwiyumva anireba yireba se yaba yego muri abantu b'abagabo mujye mubabwira abo bahungu b'ibisambo urakoze cyane bakwita nwerereye he Bernard mu Ngororero urakoze cyane Bernard mu Ngororero hari umuhanzi wigeze kuririmba indirimbo ngenda nini ntiyuzura uko yiha niko yasama iguteranya n'inshuti urumva ngo hari igihe umuntu ari ubundi papi hari ikintu yamaze kubona iyo umuntu reka twakire n'uyu alo ari ikintu yamaze kubona utangira uriganya umuntu umwe bikazamuka bikagera ku rwego rw'ikirenga niba umuntu yiyemeje kuriganya abantu barenze 10 ntekereza ko kurya iby'abaturage ukabimara utotera no kurya ibya leta uzi impamvu ibi bintu nsigaye bivuga amagambo make nararebye nkashishoza ewana nkasanga harya ndavuze ngo iby'isi ni ubusa urabikora ukaruhira ubusa iyo uri muri ganyo ukariganyiriza ubusa nararebye mbabarira ugenda upima urusororo usanga ari umuntu wahaye metero kare 5 kandi afite ubushobozi bwo kugura biriya byose cyangwa yararinganije ikibanza kiruta rusororo oye genda urabupime nusanga ari umuntu wavuze ngo genda kubera nari nkomeye kubera nariganyije iby'abantu nusanga ari umuntu bahaye metero kare zingahe yageze gukora agiye kuvugira abantu bapfuye ahubwo ndashaka kuzakora bagavura ngo nta meze aho mureba nabi bagushyingura bakugavuye yava yayo 150 batayiguhaye kandi baze watwaye imitungo ingana nk'amahitangira ubundi kera bavuga ngo umugabo ngo nurya akajya n'iby'abandi ariko ni imigani y'abantu ba kera ntabwo igize bitangira urya ibyawe ukabona ntabwo biguhagije ukarya iby'umuturanyi ukabona ntabwo biguhagije ako gafilozofa abantu bagatekerezeho uko totera nushaka niba wariganyaga mu by'abandi ubitwara uvuga ngo imitungo y'abandi reka ntware ubanza witekerezeho nutekereza ukavuga uti harya ningira usororo wenda uzanapfa usororo huzuye wenda handi hazaba hagezweho batuvuga uti harya handi nzajya bazampa metero kare byibura ebyiri ubuse bazanahanshyingura bajya kubishyiraho
ntibishoboka. baca umugani mu kinyarwanda niba gushyingura hamara kuza ibyatsi hejuru bakazirika hirya buriya baca umugani mu kinyarwanda ko ari harya ngo wasanga ni ihene zari ziziritse mu irimbi mu kinini hariya mu kinini buriya ngo amarira y'imfubyi n'abapfakazi arakungura urabyumva neza ntabwo rero nyakubahwa Sibomana Eugene ushobora kumva ko ushobora gufata kunda z'imiryango isaga 400 kunda 400 ndabonaga hariya hari 160 imiryango 60 n'ingahe harimo abo muri Rutsiro Rubavu ira koperative yizweho n'abantu benshi nta nabajya bihuse ko nabo barimo hariya none ibaze gufata ahanga bari bafite bije ingana gutyo abantu barya kubera iyo koperative ukazegekaho umuryango ba byose ukabishyira mu gifu kimwe icyo nshyigikiye ni kimwe ubariye warabiguriye urya ibyawe nta kibazo cyangwa biciye mu mucyo rwose kurya utwawe ibyo waguze ibyo wagize biciye mu mucyo ariko ari waramutse aribyo wariganije niba koko ari umuntu ufite akaba yarakunze buriya butaka njye numva yagenda akabifata mu buryo bwemewe akabishyura niba bagurisha ariko rero ushobora gusaba umuntu atagurisha ntabwo jya wambwira ngo uretse wenda utaburana na leta keretse ari leta bivuze nabwo ku nyungu rusange njye hano ngiye ku expropriate abantu bakore gutya nabo ariko niba ari ubutaka bwanjye ntiwabungurira ku ngufu umbwira ngo urabona ntiyakubereye urabona hari ahantu ni ku mazi ushobora gusanga bari abaturage badafite ubushobozi bwo kuhakora kugira ngo habe neza nabyo byashoboka ariko icyo gihe bagenda bakumvikana bakahagurira ku buryo bwemewe bakahatunganya bakahakora neza nabo bakazahasohokera hasa neza ariko batariganyijwe so reka duharire ubutabera akazi kabwo niba ari ibintu birimo bitagenda neza bizagenda neza icyo twari tuvuze gusa ni abantu ubwo sinira nkuru gusa n'abandi muri rusange kandi wenda ikindi hari igihe ibintu nka biriya biba ntibijya ahagaragara ntibimenywe bikamenywa na bene byo biramahire ko wenda byabashe kugera ku karubanda bose bakabimenya n'ababishinzwe buriya bazabyinjiramo barebe niba barariganyijwe tuzi neza ko ubutabera buzakora akazi turi mu gihugu kigendera ku mategeko ntabwo bazaba ngo uko runaka agaragaza ko ari uhashoboye cyangwa se ari we wenda bahakorera bagira ngo igifu kimwe gifunge ibifu birenze 150 cyangwa 300 ibikenewe bifite umwanya muto uyu munsi ngaye nguko rero munyemerere twerekeza tugaruke mu mujyi wa Kigali twerekeze mu karere ka Nyarugenge aho uyu yari umukozi wa kampani y'isuku yitwa ni Wasafi New Life babyumva neza aza kugirira impanuka mu kazi kugeza uyu munsi baramuteganyiriza simbizi ni Maria kaburimbo buriya nabyo turaza kwemenya reka dukurikirane iby'iyi nkuru wumva aka karengane wumva uyu muturage ukuntu ahora hariya mu karere noneho ejo bundi yaraje ngo bamuha 10,000 kandi ukuntu nabonye wapi reka murebe inkuru kadukurikire hanyuma tugaruke mu kanya asante Kamana Angelique wo mu murenge wa Nyamirambo aravuga ku karengane yakorewe na kampani yakoreraga yitwa New Life isanzwe ikora isuku mu mihanda. Uyu Angelique ubwo yari mu kazi ko gukubura mu muhanda yagonzwe n'imodoka ikikomereza nyuma ubwo uburwayi bwe bwamuteraga ubumuga yasabye New Life ko yamuvuza ko ababyemerewe nk'umuntu wakoreye impanuka mu kazi. Ngo yaje gutungurwa nuko New Life yahise imwihakana ko atayikoreye mu gihe we agaragaza ubwizigame y'isosiyete yamutangiraga muri RSSB. Nitwa Mukamana Angelique nkaba ntuye mu Nyakabanda muri Munanira ya mbere nkaba narakoreye kampani ya New Life muri 2012 niho natangiranye nayo ariko muri 2014 batangira kudushyira mu bwiteganyirize bw'abakozi ariyo Kezosiyare ubwo igihe cyo ndangorana nayo muri 2019 nkora impanuka maze gukora impanuka bahita banyihakana ngo ntabwo nkiri umukozi wa Life. Impanuka ndi mu muhanda ngiye kuvidura aho bita ku badive ndi kwambuka ku iposita icyo gihe nari ndi kumwe n'umukapita ariwe Rurangwa mageze Rurangwa arankurura ngo tugende ngo kuvidura ayagira imodoka irangonga imaze kungonga n'ubwenge igihe nayo ubwenge Rurangwa arayibwira ngo iyo modoka niyigendere noneho abonye ndembye cyane ahita abwira Claude niwe nkoreshaga aramubwira ati dore Angelique agize ikibazo mu inote y'igihumbi ajye kwivuza azayigusubiza ubwo Claude yamaye inote y'igihumbi ko noneho umukoresha
ariko aho cya sosiyale ibimenyeye nayo yaramfashije inkorera ibikorwa inkorera ibyibashije ariko n'ubundi yari ikimfasha nuko yambwiye ko ishaka igipapuro cy'umukoresha wa nyuma kugira ngo ikomeze ibashe kumfasha ariko umukoresha yarakinyimye aravuga ngo ntabwo ndi umukozi we kandi njyewe naramukoreye raporo ya muganga ivuga ko mfite ubumuga bwa 95%, meze nabi cyane bivuga no kuguru no mu mbavu gutya mu gatuza naho nta kigenda no mfitemo ubumuga no mu kaguru naho harimo ubumuga mbega ntago njya ndyama ngo sinzire nshaka gusubira guca mu cyuma sosiyale yantumye urwo rupapuro kugira ngo mbashe kujya guca mu cyuma ariko naragenda bimubwira maze kubimubwira arambwira ngo ningende cyo sosiyale ikomeze mfashe nta kindi bazamarira ngo ningende ngo shaka umwavoka nabo bafite umwavoka wabo ubwo umukoresha wanjye yabonye amaze gukora impanuka yahise anyihakana ngo ntabwo ndi umukozi we ngo ntaganze na n'ubu ndacyamwirukaho ariko bakambwira ngo ninjye kumurega mu rukiko ngo ninjye gushaka umwavoka kandi umwavoka ubushobozi ntabwo mfite ibipapuro bigaragaza ko ndi umukozi wa Life ariko n'imyenda y'akazi nayo ndayifite. Akomeza asaba ko iyi kampani yamuvuza ndetse ikanamuherekeza n'ibaruwa y'umukoresha wa nyuma. Icyo nzaba umukoresha wanjye ndamusaba ibiteganywa n'itegeko umukozi ahabwa kandi nkamusaba igipapuro kimuhagarika ku kazi cy'umukoresha wa nyuma nkamusaba n'imerekeza. Indi kiza kababaro uko nakomerekeye mu kazi ke. Ubwo twateguraga iyi nkuru twagerageje kuvugisha ubuyobozi bw'iyi kampani New Life ntibyadukundira. Iyi nkuru tukaba tuzayigarukaho mu makuru yacu ataha. Ni inkuru ya Janvier Kamanzi Semigabo mw'ijwi rya Joseph Niyonzima BTN TV. Mw'ijwi rya Joseph Niyonzima ariko afite ikijwi umuhanda kandi aho yakuburaga umuhanda kuri manuka kaza kugongwa n'imodoka ikikomereza panic ikomereza avuga nk'abantu bakuru ikikomereza imodoka ikikomereza kenshi y'umukozi agize ibibazo mu kazi ahita atereranwa n'abakaba bamufasha n'ubu muntu buke reka nkwereke n'ububwa n'umuvumo urabyumva neza. Ese niba iyo uri mu nzira ubusese turi kugendana mu nzira umuntu akagira ikibazo uribuka neza ko iyo modoka yamugonze hari uwabwiye iyo modoka ngo igendere wamenya baravuganye iki. Reka nkwereke uburyo ubusese ubyumva uretse nkwereke gato uri ataye ubwenge kuko atari kumva neza wowe igendere uzagenda ufatireho wenda reka mu mujyi wa Kigali uva mu ntara ayinda we ugere nk'imuhanga cyangwa ugere hehe usanga agahene mu nzira ukagonga ntabwo ukomeza urabizi ko udakomeza ntabwo wakomeza urahagarara ugonza agahene ariko cyera bavanga uri ugonza itungo mu nzira urishyira muri butu ukagenda nkuko ntabwo urebye nabi bahita bakuye none watekereza kubona ugonga umuntu ugakomeza agakomereka none warangiza ukongera ukashaka no kumurya imitsi umunyunyuza ntumuvuze ntunamutwe agomba ngo unamwiteho wumva uburyo tekereza noneho kuba muri RSS bagaragaza ko uyateganyirizwa na New Life. New Life ikaba uyu munsi wa none ihakana ko atari umukozi wayo ariko tunashimire RSS ushobora ko atari umukozi wayo birashoboka ariko mbere y'uwayo ariko kugeza uyu munsi wa none aracyateganyirizwa ariko ibuka ko yavuye no ku kazi yavuye ku kazi kuko yakoze agisidara rwara ajya kwa none se byateganyirizwa arabibona abikuye kuki atabibona sasa none se RSS nakubwiye ngo nubu umuntu uke reka dusuhuze umuryango wa Ndikijandamuru aho ngaho mu karere ka Rulindo umurenge wa Murambi ndetse n'isabukuru nziza ku mudamu wawe Basine Marceline isabukuru nziza rwose ndetse namwe mwagize isabukuru kuri uyu munsi wa none nabandi badukurikiye bari mu bindi bice bitandukanye n'abadukurikiye muri mu bice bitandukanye barimo afande Kavuma mu majyepfo oya ari Kigali ari bari mu majyepfo ari bari Kigali ntiwamenya aho ari ariko ndagusuhuje tu ari hose basuhuje cyane so rero suze n'abantu bose bakurikiye umuntu witwa Kigali bivugwa mu cyumweru na Nestor n'umuryango hano wamujura badukurikiye ubu bita arya yakwemereye inkoko ubita mamashi ni Marigo izina ntabwo rizi Marigo ufite guest house arya niba ari mama Shema niba ari Shema guest house Rubavu ushize
teraga yambara dukurikirwa abantu bari iwawe cyane bari hafi y'umupaka aho ngaho bagire ibihe byiza cyane bizere ko ibintu bimeze n'abandi badukurikiye bari dusuhuze abantu bari ahantu hiswe Nyamagabe hari umudamu nasanze Nyamagabe uteje imbere cyane wo bise Fanny ufite auto école United Driving School hari kwiga imodoka ushaka kwiga amategeko y'umuhanda hariya mu mujyi niba ufite ishuri hariya ushaka kwiga amategeko y'umuhanda ukaminuza ugatunga hafi ya Nyagisenyi hafi ya zaga Gisenyi ubwo hari egera umuntu bise Fanny aho Nyamagabe muri United Driving School ndahiro hagira umuhungu witwa Kwizera Pierre Nyamagabe ku Karambi hari ahantu bita muri Smart ari kwa Kanimba hari ahantu bita kwa Majyambere hari ahantu bita muri Smart ya etage zarazamutse ubundi mbere asigara ama etage menshi Nyabugogo Nyamagabe we uri kwiza ntabwo baba kwisonga nuri yamenya gusa Nyamagabe irimo gutera imbere ninatera imbere ikagera n'ubuyobozi bwiza bizarushaho kuba byiza kuki tagira ubuyobozi bwiza ntabwo wafite ibibazo by'ubuyobozi ntabwo wafite meya nkuriya abanyamagabe ngo uzatere ntabwo meya ndakora na vice meya na vice meya ntashobora na vice meya ntashobora Nyamagabe hari amazina bajyaga bayiha mu bihe byatambutse by'abatebo baba batebo ku Gikongoro ariko baravugaga ngo baba batebo ku Gikongoro ariko ubu ngubu ntabwo bakiri abatebo ubu baratengamaye barisobanukiwe Nyamagabe hari hoteli nasanzeyo bita Smart Motel Botifi ikamera nk'iyo kwa West neza ubwo bari muri Smart Motel nasanze bakurikira BTN twanabahaye n'impano yaturutse muri ngo Nyamagabe hari umuntu wansohokanye ahantu muri hoteli imwe ngira ngo abazingahe shayo nabonye n'iriya Smart Motel yivuze rero ko ari batuzanye icyo kurya umva se ndahiro ndavuga ariko ibyo kurya byanyu byateguriwe ahantu hameze neza bimeze neza koko ari muri hoteli nka hoteli nahamagaye natumije manager ngo naze hano tumwereke ibyo bari batuzaniye arabanza arikosesha abantu baza bariho abantu batumizaho manager ninde niba hari amatekerezo binasubiza nyuma araza twari twasohotse turi imiryango itandukanye ati nkujyane igikoni cyacu kiri special uhagize usanga ndinjira noneho ndaje igikoni cyari kiri ku rwego rwo hejuru igikoni ngo cyari ki igikoni cyari kiri ku rwego kiri special ngo nyine umwihariko nyine no umuntu ari kugo rego ubundi papi cyane no kugira isuku ubwo nkeri kurikije ukuntu babize n'ubu kubisa ku meza nabari ibi biryo byateguriwe he byari byiza se cyangwa byari bibi umva nyine ibaze aho ugera ngo ibiryo byateguriwe he ntumizaho umuyobozi iti bwira umuyobozi hano nkomeza kumureba ahantu ahagaze arakomeza yagakuza nyuma y'iminota nk'icumi araza akurura agatebe wenda aribyo batunganyije aho ngaho iyo hoteli nayimenye wahamenye nahamenya aho ngaho niyo mpamvu ntaraza ya hoteli iri mu ruhande rw'iburyo umanuka gutya ntuhazi yasinzi ngo nibyo cyane ibumoso ahubwo ikintu cyabaye ikintu cyabaye yaraje aravuga ati kuduhamagaje mwanenze uburyo twabakiriye cyangwa byagenze gutya ati ngenda nashaka kureba ahantu bino biryo byateguriwe ati ngwino nkujyane agenda nembereza igikoni ndaje ndamubwira ni igikoni cyo kigomba kuba kimeze gutya nise kuvuga ngo gifite gutya na gutya imbabura hano mwatetse ku makara byari bibi cyane ibyo cyakura ugere ntabwo nari nyine nawe muri make ntabwo washobotse so ibi rero abantu batumva ubwo rero abari Nyamagabe mujya mwigiraho bise muri Smart Motel papi wenda nari abantu batagira ngo tuvuze n'amahoteli twite tunareba dufate nk'umuroto umwe turebe service zitangirwa hano icyambere service nziza kandi inoze muvuga ibaranga ubwo munyibukije twigeze kujyana ahantu mu kazi ariko turi kumwe n'umwafande nawe mu kazi ke ariko yiyambariye ikabutura cyane mu majyepfo se ariko mugiye gusaba kabotete twatuvuye mu burengerazuba komanda yanyu bakayiha abandi twatuvuye hano kureba ibibazo biri ahantu bikomeye tujyana n'umuntu unafite iranka ritari ritoye ariko yiyambariye ikabutura na sandali ubwo twari abantu nka batatu sana energy drink yoboye cyane kabisa turangije haza umuntu komanda ya mbere twashyize turi Ngororero turinda tugiye Muhanga erega turi ko umuntu ajya kutwereka ngo no ari good services nziza tugiye kubona turicaye yaritanga haza undi muntu ufite uruhu rudasa n'urwacu
nawe bamukorera kugira ngo bagire none wa muntu mwanga mu nda umujinya twica twigendere tugire gute nta wikopesha na yacu nyuma amagara umuntu ati bose anyari ntaho hari nimero yarayimuka ndiraho arangije yamaze nawe kurakara nabwo ati ni kanaka ahera ku maranka sinyavuze icyo nzi cyo riri hejuru iyo wamaze kurenza za nyenyeri 3 nyuma ukajyaho ibindi nyuma busa uri hejuru nyenyeri 3 uri hejuru ari hejuru yasohotera bumve arangije ati ndi kanaka ariko nagira ngo ndudufashe niba hano service umuntu adafite uruhu wenda ruse nk'urundi rusa n'urw'abanyaburayi ubwo ndiko yakoresheje ngo bashije uri hano bavuga ko ngoro kugira ngo bereke abanyamahanga ko batanga service nziza ngo batagenda babaseka none se ubutwebwe bwere nje ko turi abanyarwanda cyangwa murebera kuru none se ari wikopesha none se bwa mbere yo bitanga bigira gucya niki arangije nyuma bahise bazi igitaraganya dusanga bazanye ibindi nabyo dusanga nibyo badeturuniye abandi nkuko byacu badeturuye nabyo turabyanga ntabwo dukeneye ko muduhe ibyo mudeturuniye abandi uwo muntu nawe mujye kumurenganya so muri make cyo ushaka kuvuga niki bari mufite amahoteli mufite amaresitora mufite service runaka mutanga mureke ikimenyane icya kabiri yes hari uburyo bumwe njya kwemera ariko ntemera 100% bikora utarenganyije undi buryo umunyamahanga nk'ubu nuko ndacoga muturaza ko kwita tubyinjira mu gusaka tubihuza nk'ubu coga mari giye kuza ushobora kuza ngo Chez Papi hoteli runaka Chez Papi wahagera wenda turebe yende coga mu guyenda ariko bitasubitswe ubwo tuyinjiraho reka tukavuga ngo ariko reka tubakire birenze kuko neza bagende isura nziza ibyo ndabyemera ariko bikora utarenganya undi muntu Celestin utaragera kure ubusanzwe abagenzura imitangire ya service ni RDB bifite mu nshingano RDB na RGB ariko mbere yo kumbwira service muretse gato mbanze nshaka nkubwira icyo nshaka kugeraho usibye kuba abahagarariye izo nzego ibyabo byose ari bureaucracy barahari kuri titire bameze nka ministeri y'abakozi ba leta n'umurimo idafite ikimariye abantu urabyumva neza ikishoboye cyambere no kumenya ko gusinya ku matangazo ya konje tariki 15 z'ukwa munani na assumption argira idiza baryareje bundi ubitangazo kabisa barimo bararitegura ariko ka karengane k'abakozi twabonaga nk'uyu ntabwo yabona umuvugira uriya n'umukozi urumva dufite ministeri y'abakozi ba leta n'umurimo aragenda kuri akuguru kushobora kugira gutya kukanabora bamara kubora ugasanga iyi ministeri ifitwe nani mu nshingano reka tubone no gusuza abadukurikiye bari muri New Texas iyo ni salo nziza cyane iri kwa Rubangura nayo nyogosha ishyiramo tuntu ibintu izi ni imbaraga z'amafaranga ya management asigaye agahantu hose izi ni imbaraga z'ikofi ya management buriya dushimira na manager biseruka Abdul Karim yanafunguye ishuri rya ntuza niba ari ikintu kibabaza ariko kuza kuri iyo service nukugira umushyitsi ikitumye mvuga bino bintu nagiye muri Nyamagabe nyine urumva niba ngiye nifite umuhungu uri hara buri muntu wese abafite kunabana nonda ati ngiye kwakira muri hoteli nziza nanjye nyine nk'umuntu uturutse ahantu ndagira bandi iyo none iyi weakness ariko iyi weakness turebe turayirebera mu ishusho ryagutse kuri nyirayo turayirebera mu ishusho ry'abakozi turayirebera mu bakagombye kuba bakora ubwo bugenzuzi budahari urabyumva neza dufite inzego zinubakitse neza ariko dufite weakness mu mikorere yabo urabyumva neza nk'urugero ntanzanga muri New Texas ntabwo ushobora kujya kwiyogoshesha ngo bakubwire ngo rindira bigende gutya kuko iteka baba baguhaye nimero z'ukuri bwakirwe nk'ubu Madiba amaze kumpa message tunamusuza cyane Madiba ndaje mu kanya ati uretse gatoya ugeze hehe ko nimero yawe yagezweho ngo se bakogoshe kanze nyikwereke iyo message sasa rero arigena nabwiraga reke ejo bundi hari igihe utaza ngo bakogoshe nimero yawe yagezweho iyo niyo mitangire ya service hari igihe nabwiraga reke ejo bundi mu kiganiro nabwo ntireka kunyura Nyanza ariko kugira ngo abantu babyumve neza reka nyura Nyanza nubwo nabimugayiye mwese turi twicaranya n'umuziki kibazo kigeze kubaho ngiye kuba urugero muri Arasiya ariko turi muri service ubwo RGB n'iyindi bumve ubwo ngiye ndaninyuriye Nyanza
ntabwo papi ntabwo bizi yeyo nkuru sindi bantu bayikurikiye wa mugitifu ubukora mu karere kamwe wayoboraga ahantu hamwe hanyuma sako imwe amafaranga bakayarya nawe yaranze kwishyura inguzanyo haza abantu bara asiye kugenzura saa 3 bahita bamufungurizamo konte banamuha miliyoni hanyuma ahita akora operation bamuha n'amafaranga verisa saa 4 verisa ibyo byabaye muri sakwesha arongera saa 6 saa 8 uwo munsi umwe saa 8 ahita afata credit ya miliyoni 5 kugira ngo akingire ikibaba ibyo byabaye ku manywa y'ihanga je ni mapuri cyo gihe nari nzifite ndi mu bantu bakoze iyo investigation story ndagenda ewan ndayikora neza cyane urumva umuyobozi muri arasiye aje kugenzura amanyanga ari muri sako n'uburyo abantu bafata amafaranga bakayarya bakayagumana abandi bakitwaza ko ari abayobozi aho barangije bahita bamufunguramo konte ubwo ntabwo bamufunguramo konte ngo tane na miliyoni 5 z'umunsi umwe ntabwo bambwira ngo yarazishyuye uwo muntu ngaba abagenzuzi dufite nanyuze Nyanza yitibuza RGB ntawe ntunza agatoki niba RGB niba bifite serivisi mbi mu mahoteli n'ahandi ariko urambira ko ibintu nk'ibyo bigaragaye muri sako harimo amafaranga n'ay'abaturage hariho mwarimu sako imufite abaturage urumva rizi ariko ariko nibo bayobozi dufite ejo ndi turagenda ugasanga no muyobozi mukuru ngo tukiri ku bijyanye tukiri ku mitangire ya serivisi umutima yarahindutse tukiri ku miyoborere myiza n'imitangire ya serivisi reka nerekeze Rubavu urebe umuyobozi w'isibo w'umudugudu gutyo watu umuturage 150 ngo yubake akamwizeza ko ari nashinzwe imirimo yo kumwubakishiriza akamubuza kujya gushaka icyangombwa ni nka kwa kuntu ushobora gucukura icyobo ukacyorosa agatapi keza waturuka reteri icara hari ukakigwamo tekereza kuba umuyobozi ari we ukora ibintu nk'ibyo mwaragira ngo abayobozi bamwe bakunda abaturage ariko hari bamwe mu bayobozi badakunze abaturage babo ariko hari bamwe bagerageza ubuse uyu mukecuru wacitse akaguru si yahayiraga abana nuko se iyo niyo life idahari nuko se ubuyobozi icyo kibazo butakiye abagenzuzi buri mu karere dufite abagenzuzi buri mu karere ntidufite iki reka nerekeze Rubavu ko tujya bavureka nk'ibyo bakava mu majyepfo nshimiye superintendent of police Kanamugire nani namushimiye cyane umuvugizi wa polisi mu majyepfo ndamushimiye cyane ubona ko muri no minsi nta message ngira ngo umugabo yaraje ngo ngufite ibigango cyane uretse gatuse ngusetse ngufite ibigango cyane aravuga ngo sinemereye kuvugana n'abaturage anyambura mikoro ni Samusoni wari bifite mikoro arayimwambura tuvuga wowe ufite uburenganzira bwo kwaka umunyamakuru igikoresho bakugize nkanjye se ba nagari ni Samusoni ariko mwari reka ndanye kuvugana n'abaturage Samusoni ari ku ruhande undi aravuga ngo ntabwo twemerewe guhagarara kuri ubwo butaka ndamubaza se ubu butaka ni indongoranyo ya nyoko kuburi sasa ubarate se wumva abarahamagaye yarahuruje umuvugizi wa polisi mu majyepfo yahisaza nta kindi yamubwira yavuze ngo uzi ko udafite uburenganzira bwo kuba wabangamira itangazamakuru icyo waba uri cyo cyose urabyumva neza nuko yabaye iyo mikoro yarafashe ari ya Samusoni iyaba ari ngiye ntabwo iyo mikoro nari kongera kuyifata mu ntoki nari kuyifatira imbere y'ubutabera nakubeshye reka twerekeze Rubavu cyo mushimira gatoya biroko tugira Rubavu mbere ko mvuga ibyo ejo ndika mbere bwa mbere hari gihe bigeze gufunga uturere bibeguma mu karere cyo gihe nari ndi mu majyepfo nari ndihuye biba ngombwa ko nazaga nanakora live none ngombwa ko imipaka yose uturere ugenda abantu barimo baraza bate abantu baci inyerera mu cyamu abaca ku ruhande nageze Nyanza nginjira abapolisi bati niki ese uri he uri live nani nabafatiye no hirya no numve n'igisetsi ese uri he kurimo baratifa bari bajya cyane DJ Brown ngari kumwe na Yves barabasuhuje cyane okay bakomere cyane arangije umupolisi mwereka ikarita ndamubwira niki ndimo ndakotora imipaka imeze gute mvuye kwa Nyamagabe nahuye wa Nyaruguru wa Gisagara bose ndazengurutse Huye ndareburwa mu mpaka ngeze ari Kigali ngo reka da ntiwamenye gahunda iriho ntabwo mere kurenga karere ngo muki umupolisi barangiye kada uri muri ibeshya ntiwamenye ibyaraye bibaye ntabwo mere kurenga karere
kandi nkubwira mvuye n'iki ko mvuye ku mvuga itatu ino ndimo ndeba ahubwo ko bimeze ariko abahariye se ngumva ngo ntabwo bishoboka ahamagara Nyanza nangeze Nyanza n'inge Nyanza se bahagaritse Musenyeri buriya cyane oya bandi banyamagabe Nyamagabe nibo bahagaritse Musenyeri agenda n'amaguru Nyamagabe ntago oya ndi hagiye kugera kuri Huye none umupolisi yamagara DPC niba DPC ni iki gutyo ndabwo none se reka nkomeze nikorere barati baranyakira hano mu gitondo n'ikihiriye njahiriye ngo ariko ngo njye no kujya kuri telefone nguri murenga hirye imodoka ne parite hirye none ndareba nkupye ndareba mpamagara umuvugizi arangije ati mpereza tuvugane yereza umupolisi w'umukobwa undere magira ndavuga ntivugana na fande ngo fande uhese ko giye maze kubwira DPC ko bagiye kureba niba ari itegeko rishya ryasohotse riza kwemera abanyamakuru kugira ariko narumweka ndavuga ntivugana n'umuvugizi no nabura nawe uransita ngo ngo none se ngo none ahita atangira guhinduka ngo umuvugizi umuhamagaye gute ngo ngo kandi kugenda nimuvugana ariko uwo muvugije ngo iyo fande aratangira kuvuga agira nk'umwega n'iki ngo none se ngo no ufashe abanyamakuru none sibyo murimo no kuba abantu batemere kurengaho ko wenda barimo banakugaragaza uziko ibidakozwe n'itangazamakuru uziko rindi bivuga ugira ngo no mupolisi uraho bivuga abantu bakabimenya cyangwa media nibivuga ntafite ibyangombwa arabifite none se umuhagarika nkana uzikuntu yakoze yampaye telefone imeze gutya ngumva ngo mugere y'amahoro none se aranja nabone uranjyana se ndagenda ndimo ndakora zindarenga ko marimo arabivuga kugira ngo wafande mushire so ikindi nari mvuze ni kimwe uje tuva na Kamanzo wavugaga tuva Nyaruguru avuye kwishakira inkoko ye nijoro buriya service Nyaruguru bagira service nziza ariko impamvu ntarara Nyaruguru wenda rimwe na rimwe tuza kwirarira Huye ariko iriya message itarazituma tugenda nijoro fande tuvuye gukora Nyaruguru tujye kugera ngo ihuye muri mu kazi nta kibazo kintu namushimiye niba yarakoresheje uburyo babimenye twinjiraga muri Huye muri iryo joro ba communicating cyane hari uwo tugezeho niki nimwe banyamakuru yego amakarita bamaze kugira n'ibintu byoroshye aho tugeze ku mukoro nimwe banyamakuru yego ukibaza ngo niba hari bamwe bagira communication imeze gutyo bagira imikorere myiza cyakwereka nyine umuntu uvugiza polisi ubwo nomere mushimira wumva nukureba ngo icyo tutazemera n'urenganya cyangwa se kuvuga ngo undi muntu ngo uzanye sababu bivuge gutya so ngaye ngo ukorera n'ubusanzwe service rano mu hotel nandi twavugaga aho muri mutange service nziza mu gihe tugifite abayobozi bari muri RDB bakora kuri ya dufite abo muri RGB bakora muri ubwo buryo mukomeze mumenye ko bizagenda uko nguko service tuzabona twirebere noneho umwana apfira he mwiterura igiti kigororwa kikiri gito sasa rero ibintu byose bitangirira akaburiye mwisiza mwisakara ugahebe ubwo irubavu mwisiza bimeze gute iyo tujya gusiziriza irubavu no turebe ko inzu yacu izazamuka tukayisakara ikaramu serese mbere yuko tugera kuri iyi nkuru reka tuba tugera Rubavu ubundi ngiye mbere numvaga umuturage watanze amafaranga ku mudugudu kugira ngo yubake inzu nkumva niwe ufite amakosa kuko yakayamenya ahantu ibyangombwa byacu ariko nyuma naje kuransanga kenshi abaturage ntabwo baba bazi uburenganzira bwabo hari n'igihe n'umuntu agenda akajya ahantu ntiyazi banza ukurikira iyi nkuru wumva uko byagenda umudugudu yabwiye ariko nanone umudugudu yabwiye umuturage ngo muri aka gace wikwiye kujya gusaba ibyangombwa muri aka gace aya mazu yose ubona nta nimwe yigeze ijya gusaba icyangombwa dore ukuntu biragenda gusa ariko turaza no kwitsa ku baturage mushijuke mumenye ubwenge 150 70 n'aya komite y'umudugudu 80 n'aya komite y'akagari ese ibyo ko numva biri muri komite nisari ko leta warya miki ko tuziki cyangwa kagari ruswa iyo ni ruswa ubundi akambere abayobozi bo bafite ibibazo reka twaye dukurikira inkuru ariko nizere ko n'umudugudu ubonye nawe ukavugana nabo byose uretse gato uraje byumve byose Jeff natujyane Rubavu ngiye gusenyerwa kwanjye byarantangaje cyane uko babimbwiye ndi mu mujyi wa Gisenyi ndi mu kazi aho nkora nge numvishe mbaye nkoguye no muri koma kuko ntago nahise mpagera numvishe bese ubuzima bwanze nenda no kujya kwiyahura mu Kivu mudugudu namuhaye amafaranga 150 yambwiye ko arayo kumfasha ko ari buze gufatanya na bagenzi be bakazamfasha kugira ngo inzu yuzure ihagarare nyigemo kuba umuturage yasenyerwa bitewe nuko yubatse mu buryo bunyuranyije n'amategeko kuko nta byangombwa bitangwa n'ubuyobozi yaba afite ntago ari bishya mu itangazamakuru kuko abaturage bakagombye no kugira umuco wo kumva ko bagomba kubaka ariko babanje gusaba ibyangombwa bitangwa n'ubuyobozi
igishya muri ibi byakorewe uyu muturage muri uyu murenge wa Rugerero ngo nuko yijejwe n'umukuru w'umudugudu ko agomba kumwubakira iyi nzu ndetse akanayihagararira kugeza yuzuye, akamuca amafaranga 150 harimo 70 yo guha komite y'umudugudu, 80 byashyikirijwe umunyamabanga nshingwabikorwa w'aka kagari ka Rugerero ngo nka kimwe mu byagaragazaga ko iyi nzu azayihagararira ndetse ikubakwa, dore ko ngo yari yabanje kubwira uyu muturage ko atari ngombwa kujya gusaba ibyangombwa ngo kuko muri aka gace n'andi mazu ahuzuye yose ngo yagiye yubakwa muri ubu buryo. Nitwa Hitimana Gilbert, ndi umugabo w'imyaka 28, nkaba mfite abana 2, nkaba ntuye mu karere ka Rubavu ariho nkodesha. Ubwo rero ikibazo njyewe nagize, nari mfite akaparisene naraguze hangaha mu 2017 muri uyu mwaka 2021 ikimina nari ndimo kirampemba, noronza kubaza mu mudugudu wahangaha n'ubundi buyobozi tise kugira ngo nshyiremo akazu byansaba iki, barambwira ubusanzwe ahangaha kugira ngo uze wubake uraza ukatureba tukagira icyo tugufasha. Indaza rero umudugudu ndamureba musaba ko ibyo bafasha abandi yabimfasha. Ubwo ndamubaza ati se nta kindi kibazo kizaba, ati ntacyo ngewe n'ikimenyimenyi nzahaguhagararira. Ubwo rero inzu nari maze amezi 3 nubatse, ngiye kubona mbone ku itariki enye z'uku kwezi numva umuntu arampamagaye inzu yawe ngo ubuyobozi bw'akagari ngo bwayihiritse. Nicyo kibazo nagize. Ngiye gusenyerwa kwanjye byarantangaje cyane uko babimbwiye ndi mu mujyi wa Gisenyi ndi mu kazi aho nkora, nge numvishe mbaye nkoguye no muri koma kuko ntago nahise mpagera, numvishe bese ubuzima bwanze nenda no kujya kwiyahura mu Kivu. Mudugudu namuhaye amafaranga 150. Yaraye iki? Yambwiye ko arayo kumfasha, ko ari buze gufatanya n'abagenzi be bakazamfasha kugira ngo inzu yuzure ihagarare nyigemo. Mu busanzwe ntiwari uzi ko kubaka umuntu abanza gusaba ibyangombwa bibyemerera ba? Nari mbizi ariko nge nayo mpamvu naje kubaza ubuyobozi bwa hano ngaha uko bigenda. Barambwira ati hano ngaha ni mu cyaro harihishe, nta kibazo, nta muntu uzagusenyera inzu yawe, tuzayihagararaho. Kandi koko bari bayihagazeho yari yuzuye, nge naje gutungurwa no kubona isenya. Ibi kandi binashimangirwa n'abaturage aho bavuga ko ibijyanye na ruswa muri aka gace yamaze kuba nk'umuco, bagasaba ko uyu muturage yakagombye kurenganurwa ku karengane yakorewe n'ubuyobozi. Ndi kubibona yuko uyu mugabo ari kurengana ku mpamvu yuko bamusagiye ruswa bihagarariwe na mudugudu, ikibirego cyose kimanzwa kwa mudugudu yakirangiza akora agakoza ku karere cyangwa kwa ndigitifu. Ubwo ni ukuvuga ko uyu musore ari kurengana, umva amafaranga yose yatanzwe ayatanga ahagarariwe na mudugudu. Twanyuraga turi abaturage twese tubibona mudugudu ahagaze. Mudugudu ni wayubakishaga? Yitwa nde mudugudu? Ndawumuziranye wagana gusa hahagaze. Ringanje bibaye yose uri kumva ko harageze ngeze gihe cyo kujya kwiyahura mu Kivu, burase yajya mu Kivu akajya kwiyahura. Uwo muntu bamuca amande cyane gakomeye cyane kuko yembe kujya ruswa kandi n'ijyakozwe ruswa bigasenyuka. Nageze muno 2017 inzi zose zubakwa abari ruswa barayisenya ubwa mbere, ubwa kabiri nibayisenye, ubwa gatatu nibayisenye. Kuba rero uyu nguyu barayisenye nuko hari abo yahaye amafaranga n'urugero, abandi nibayibone bakitwaza icyo ngicyo. Ariko uzengurutse muri uyu mudugudu wa Nyanomvu, uyu wa Kibaya na hano hepfo wasanga amazu yose yubatswe muri ubu buryo, nta nzu nimwe yari ifite icyangombwa nyacyo. Tukibaza rero uyu mugenzi wacu impamvu bamusenyeye mu gihe abandi bategeze bagira ute bategeze babasenyera. Icyo twabasaba nkamwe b'abanyamakuru, natwe turi abanyamakuru turayatanze, ni ukumukorera ubuvugizi, inzu ye ikongera abayisenye babigizemo bari bayisenya bakayubaka ikongera igasubiraho yari imeze. Imba nawe ari amande bamuca akayatanga, ariko wasenye inzu akabihanirwa. Nanjye ntabwo nakwemera ko nsenyera inzu bigeze hano. Gusa ubutari aya mafaranga ni menshi, reba nk'ubu kuntu nsa ngiye gupagasa, noneho mbongeze ku dufaranga ngutu nubatse inzu urangije uragayisenya. Uhemutse cyane ahangaha. Bavuga ngo umwe arabyina amahoro, undi abyina amarira. Ari wowe basenye wabigenza ute? Ari njyewe ntabwo wayisenya amara, ubwo njyewe bayisenya nagiye gufungwa. Ndi muri gereza aribwo wayisenya, ariko mari ntabwo bishoboka. Wakora iki? None se umuntu uri kuyisenya ntabwo mba ndundi ko bigenza. Ubwo nawe urumva cyangwa we ntabwo ubizi, ntabwo ujya ubona abantu benshi bahangayikira mu kunzu y'umuntu inzira avuna. Nk'uyu muntu wari yarangije imyaka 20 ashakishije na kurindi ashyira mu kimina kikamuhemba akabika, kandi ntabwo yaje kubaka kuko babanje gutema ishyamba. Abayobozi bari bahari barangije bashinga inzu barubaka, babona ko bashyizeho isima, inzu iruzura barasakara. Umuyobozi yaragiye hehe?
kuba bahara ahubwo noneho barangiza bakavuga ati reka uyu nguyu nimba wenda hari uwariye undi akaba atariye akavuga reka ngenza ajya kuyisenya. Bivuze ngo hano hari ikibazo cya ruswa mu myubakire. Ruswa ntago yabura, ruswa se yabura gute? Urumva ruswa ahubwo se ubwo we ntago ubibona, ubundi iyo ubonye inzu yasenyutse gutyo uhita ubona ko ruswa yakoze. Ku murongo wa telefone twahamagaye Edizo umukuru w'uyu mudugudu kugira ngo tumubaze icyo yagendeyeho yubakira uyu muturage amwizeza ko atazasenyerwa mu gihe atari afite ibyangombwa. Akimara kumenya neza ko ari kuvugana n'itangazamakuru ahita akuraho telefone. Ni mudugudu? Niwe turi kuvuga. Mudugudu nitwa Ndahiro Valence Papi. Nari nguhamagaye nshaka kubaza iyi nzu wari uhagarariye imirimo y'iyubakwa ryayo. Wari yuhagarariye uzi neza ko uyu muturage adafite icyangombwa? Yewe ntabwo iyo nzu uwo muturage ari kuvuga nta ntuza ntacyo. Ibi kandi byongeye gukorwa n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'aka kagari ka Rugerero, aho nawe ashyirwa mu majwi ko yahawe amafaranga 80,000. Nawe akimara kumenya abo turi bo umva uko yabigenje. Nihe nzu? Ino yo mu mudugudu wa Nyamvumbu. Wese ndahuze ndakuvugisha. Nko mu gihe kingana iki? Umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Rugerero avuga ko uyu muturage yari yarihanangirijwe inshuro nyinshi ngo kandi yubatse mu muhanda ngo ibi batakagombye kubirebera. Yitwa Murenzogi. Igihari ni uko umuturage nawe yakoze amakosa kandi nawe arabizi. Inyubako ye yubatse mu muhanda kandi ari itegeko riteganya. Inyubako yubatse nta byangombwa yubaka mu muhanda kandi yagiriye inama inshuro nyinshi. Ubwo rero amategeko makubahirizwa itegeko kandi rikwiye. Tumubajije ku kuba iyi nzu yari irimo kubakishwa n'ubuyobozi kandi buzi neza ko nta cyangombwa nka kimwe mu bishimangira ruswa bahawe, nawe yahise akuraho telefone. Kuba yarubatse nta byangombwa ni kimwe, kuba yarubatse bihagarikiwe n'ubuyobozi bw'inzego z'ibanze nabyo ni ikindi. Ahangaha ubuyobozi bwakagombye kureberera umuturage akaba aribwo rumushora mu ikosa, ngo haba hagiye gukorwa iki? Iyi miyoborere yabibitse nyakubahwa ES. Iyo yemera kutuvugisha kuri iki kibazo nashakaga kumubaza impamvu ubuyobozi aribwo bwashoye mu cyobo cyo kurindimura uyu muturage, ari nayo ntandaro yo kuba yasenyewe, ibyo afata nk'akarengane n'ingamba zaba zigiye gufatirwa ubuyobozi. Hakwibazwa igihe ruswa mu myubakire izacika bikakuyobera, mu gihe abayobozi mu nzego z'ibanze ari busanga bihisha inyuma yo kubakwa kw'aya mazu abadafitiwe ibyangombwa, bikakuyobera mu gihe ngo habaho gusigana mu bijyanye no kugabana ruswa baba basabye, nka kimwe mu bifatwa nk'intandaro yo kuba umuturage bakarebereye abirenganiramo. Iki kibazo ubuyobozi bw'iyi ntara y'Iburengerazuba bwatangarije BTN TV ko bugiye kugikurikirana bwangu uyu muturage akaba yarenganurwa. BTN TV mu murenge wa Rugerero mu karere ka Rubavu mu Burengerazuba bw'u Rwanda, Ndindahiro Valence Papi. Okay. Aha. Haryo ninde warenganye hano? Uyu muturage ntago umuturage yararenganye. Umuturage yararenganyijwe cyane na ndetse byenga kamere. Yarenganye. Mudugudu ubwe yaramubwi uyu muturage yaragiye yaramubwira ati uribuka amafaranga ko yakufashe ayakuye mu kimina. Bura amafaranga ntabikika. Aramubwira ati kugira ngo umuntu yubake hano bisaba iki? Kandi nibo ntasanzwe bizi. Ntabyazi. Kandi none se reka nkubaze. Icyo cyangombwa wenda azi ko babanza kujya kugisaba kwa mudugudu. Mudugudu akamweza ku kagari. Dore ikibazo. Buretse gatoya. Yamara kuzuza formira agahereza akagari kagatera akashakaza ku murenge akajya ku karere akishyura 50,000 bakamuha icyangombwa. Ariko amakuru ava mu mudugudu. Yego. Mudugudu aramubwira ati rero kibacu umugani mu Kinyarwanda ngo ugiye buryasazi azirya mbisi. Bubatse hano ababubatse hano bose nta byangombwa bafite. Ariko bose bafite. Ariko icyo ngiye kugufasha urambi 150. 70 yo muri komite y'umudugudu. 80 mu kagari. Ndi hano muri kino kibazo. Hari umuturage wihamagariye gitifu. Buretse gato yananyize. Gitifu w'akagari. Ariko segize giti. Uyu muturage ko mwabusenye kandi ngo mwarariye n'amafaranga yiwe. Uwo ni mwamurenganyije koko. Gitifu zijama busubije. Yambwiye ati rero ayo mafaranga koko nayariyeho. Atariko
nanjye ku murenge bancanyeho umuriro nta kuri nabigenza. Uwo muturage namubwira ntiwarise tukavugana wenda ukampa ijwi gusa si ugaragaza amashusho. Arambwira ati kuva azi neza ko ari njye umuhamagaye aranzi byaba bigiye kuba ibindi. None se reka nkwereke sasa icyo nanjye rero uretse gato nanjye nkwereke abaturage si rimwe si kabiri i Kigali bagiye basenyerwa babwirwa ntibumve. Ayijana na 50 ajya gusaba byangombwa byari gusaba nk'ibihumbi 100 kumbwira ngo yobejwe n'umudugudu atageraho kumbwira ngo yobejwe na mudugudu ayobwa na gitifu w'akagari. Papi reka nkubaza nitugira abayobozi b'ibicucu urakoze cyane nitugira abayobozi b'ibicucu tuzagendera mu bicucu bwabo. Niba umushoferi ari impumyi kuki ahabwa imodoka gatwara abagenzi? Icyo ni kimwe. Ubwo buyobozi abayobozi b'ibigoryi turabashakira iterambere ryabo atangiye kumva gato tugendana kuba bize muri iyo kontekste namaze kubyumva. Abo bayobozi b'ibigoryi hariya dufite abantu bashyira amategeko. Itegeko rigiyeho waryumva warimenya utarimenya wasoma igazeti utayisoma riragukontorora rikanagura. Kandi niba yaratanze ruswa nuno muyobozi bose utanze ruswa ni wayiri bahanwa kimwe. Ariko ndabashobora kureba abakoro byari ikintu ngende. Reka papi yaratanze urugero rwiza sasa numva ndavuga ndi papi noneho sasa utangiye kuza mu nkweto nambaye. Eric nkurikije urugero papi yaravuze ugiye muri gare hano downtown duguru yacu ugiye kwerekeza dufata urugero Kimironko ugasanga umushoferi ni impumyi ntabona afite ubumuga bwo kutabona ukabibona ukagenda n'iki ugenda ugira gutya wayijyamo cyangwa wayivamo ntabwo wayigendamo. None se abaturage niba tuyoborwa n'abayobozi b'impumyi cyangwa b'injiji wakomera ko yakubwira ngo icyo reka mbona ntabwo urugero rumwe reka ngurugero rwa ko ataza kubwira ngo ko ataza mbwira ngo Celestin ngo urabona agenda mudugudu kandi hano agenda ibyo ufite byose genda ufate inkoni ukubite mu biganiro nurangiza ukubite mu mavi umukubite kutavuga ngo genda ufate umuturage ukubite umubwira ko ari kutabikora giye kubgange uramubwira ngo ukubita no nakuriya nubaka inzu nkiriya nabonye ntafite ibyangombwa wenda ngiye ngire iriya abayobozi b'inzu yubatswe amezi 3 urabyumva neza. Iyi nzu katari icyobo champignon ni mu murenge ubundi ubwo wasanga ari rugerero ni rugerero n'abakunda gukora ibi bintu rugerero n'uzindi indi nkuru nakoze abaturage ba rugerero mureke gutanga amaruswa muratanga menshi birazwi muga mudugudu muga gitifu w'akagari gukubaka bakayishyira hasi. Urabona ari hafi ya pfunda hari abandi bahari bubatse ibiraro n'iki. Inama y'abaminisitiri igaterana igafata imyanzuro wenda dushime n'itangazamakuru kuko leta rigeza ku bagomba bugaca twese tuzi ibyavuye mu nama. Niba umuntu azi neza ko kubaka bisaba ibyangombwa ugafata miliyoni zingana kuri ukazishyira ahantu security yazo wumva ari yihe wenda yego na mudugudu yaramuyobeje ariko se mukumuyobya aramuyobeje na gitifu w'akagari ariko ndikwibaza kuki harimo ayoborwa n'abayobozi b'impumyi buretse gato ubuyobozi burakora iki twagombye kumva no muyobozi yareguye cyangwa ariko kwegura gusa birahagije cyangwa kweguzwa yagombye kuba afunzwe kweguzwa n'abayobozi inkuru nziza yagombye kubira nuko baba barataye muri yombi. Ikiza kiriho abo ntabwo bagombye kuba kiyobora ikiza kiriho barayobye abaturage. Ikiza kiriho navuganye na guverineri w'iyi ntara Habitegeko François mubwira imiterere y'iki kibazo ambwira ko iki kibazo barimo kugikurikirana ariko noneho biratangaje kubona bashobora kuvuga kuba ikibazo nk'iki kigaragaye gitifu w'umurenge ntiyigeze agera kuri teringa amenye ikibazo ahubwo akoze ibiri muri raporo yahawe zibeshya wumva abayobozi dufite. Ariko gitifu reka hamwe dorari hamwe nta murenganya nubwo nta murenganya kuki atagira kuri teri ariko nanone nyine ba mudugudu baravuga ngo guverineri nabyo kubwira ni raporo ahabwa ubu gitifu ari tekinika ayihereze meya nawe itange kwa gavana imeze gutyo urumva iyo raporo reka twavuze kubakira ku cyondo naba n'icyondo niho kubakira ku mase niho kubakira ku gishwemu cy'amase icyondo kirakomera ndabibona. Reka twitabe telefone 3 dusoza ikiganiro yazamuka ngo ayoberwe ko yubatswe kubera ibi by'ikoranabuhanga ujya kuri dore impamvu aba bayobozi b'inzego z'ibanze iyo nzira zamuka agahita atekereza ko umwana we akeneye school fees akavuga ati ahiri buve
nahabonye aba yaryaga akawungo musa akarya inyama yaba yaryaga akawungo ejo akarya inyama ahita arya ikibero cya rusake kubera ko izi nzu buriya guverineri Gatabazi minisitiri Gatabazi akiri guhavana mu majyaruguru yigeze kuvuga ngo aho bazajya bafatira ibiyobyabwenge bibe kanyanga uwo muturage ajya afungwa n'umuyobozi uyobora aho ngaho nawe afungwe kuko biba bikorerwa aho mubizi nuko kanyanga yacitse mu majyaruguru hose bagize ubwoba bagashyiraho ingamba ngo ntigere aha ngaha naho rero ikibanza kirashijwe inzu irubatswe igeze igihe cyo gukingwa ni mugiye kwikinga ariko umunsi ntari kiganiro hano ku cyaro Rubavu saa 12 ngiye saa 12 turaza kwakira guverineri meya wa Rubavu ariko meya Gilbert Habyarimana harya wa Rubavu aba bayobozi ubushatse wakwita ingirwa abayobozi bayobya abaturage ntabwo bivuze ko niba ufite uri wabaye impumyi ujya guhumisha abandi cyane reka twitabe telefone 3 dusoza ikiganiro hano ubutumwa bwo ni bwinshi cyane muraza kumbabarira kandi iminota yatujyanye ikiganiro isoko y'umunezero tusigaje umunota umwe gusa n'amasegonda nibwo muze gukomezanya nawe ko isaha imwe kumira ariko ni abayobozi niba abayobozi ari ibigoryi ari abayobozi abayoborwa ubwo bimeze bite ubundi kakanura kazi bavuga ngo allo gabanya volume ya televiziyo yawe tubaje kumvikana hari abantu bavuze ubundi iyo umuyobozi iyo ahagaze ngo abaturage buryo baryama iyo aryamye bagasinzira iyo nawe asinziriye bakagona iyo agonnye urumva bigenda gute muyobozi nusinzira abaturage baragona uretse gato wumva iyi message muraho neza bigaragara ko itangazamakuru arimo muvugira abaturage ni munyarukire no mu karere ka Gatsibo murebe abo umuhanda uri kubakwa uva Nyagatare Rukomo uko abaturage barara hanze babuze ingurane z'imitungo yabo cyane ibi biri mu murenge wa Gatsibo ikibazo cy'imihanda nzakivugaho ku cyumweru harya muri kare na Nyamasheke tuzabere kuryoherwa Nyamasheke mwana nudukundiye dore Nyakabanda tinure nitwa Hitimana uwakwereka Karabaye aho bita muri Karabaye abantu baniza umuntu akakanya kandi baranamwambuye Karabaye haba abana nabo bagenda n'inzembe n'ibiki byose bameze nka nazandareka nizo mu Nyakabanda zimwe twagize so reka mbashimire cyane dushimira abafatanyabikorwa bacu dushimire Sana Energy Drink tugezwaho na Cleanwell Rwanda dushimire cyane ubuyobozi bwa Ingufu Gin Limited dushimire cyane entreprise ubwibutso Nyirangarama dushimire abandi bafatanyabikorwa batandukanye Penda Africa Smart Services Eric Tech Company Technology n'ibindi byinshi cyane n'abandi bashaka kuzana Company Technology Eric Tech Limited ntabwo Eric Tech Limited aho abari Kabuga nababwira ko icyo ishuri ryiswe Umuhuza Business and Training Center barimo kwandika Ikabuga bamaze kwashyira ishami abashaka kwiga ibijyanye na patisserie nyamuneka rikambasigira akanimero bari ko bareberaho muze kubaza ni nawe manager wanjye Biseruka Abdul Karim igisibo cyiza ariko se harya mu bukure duzaba witwa nde Shehaduyi 0788792187 0788792187 ubundi mujye kwiga nyamuneka umushaka karimo k'amaboko nabonye siwabonye ko Badirama Demene yasenyutse uretse gato uburi Saidi uva niki igihuku bifize Aduyi ni Remi so nakubwira ko kugeza kuri uyu munsi wa none ibintu birimo kugenda neza cyane igisibo cyiza ku bayisilamu bagenzi banjye arya si kuwa kuri 13 gutyo irayitabaye kuwa gatanu ishobora kuzaba kuwa kabiri kuwa gatanu cyangwa kuwa kane twice hano nta muntu uzaba yagizira zabagira ate tuzajya ahantu hamwe iburasirazuba nzaba ndi kuri El Clasico Beach kwa West ese watweretse hafi yo kwa West sha Jeff we El Clasico Beach gahunda hari ni Tamirifi munyarwanda urya imwe bakaguhiya kabiri ugura imwe bakaguhiya kabiri El Clasico Beach se West reka tubanza tubasigiramo aka kajwi turi kwa West ubundi muhahe muronke ibihe byiza byari bisigaye byose mwari mutegereje umwanya ntudukundiye ku cyumweru gitatu zasesengura nabyo byinshi tuzabiheraho amakuru menshi atandukanye
ubwo tubifurize icyumweru cyiza hanyuma si ikibazo cy'icyaka Sunday energy drink ifite akamaro kenshi cyane ahubwo akari kagapfundikiye ndaza kugaha amadiba utsindagira urugo se ugeze mu rugo oya ndaza kugaha amadiba reka suhuze Kanyombya mbonye abantu bose bakuri iki kiganiro Kanyombya nkuye n'abakunzi bacu ndetse n'abakunzi bo muri Eric Teke by'umwihariko so ngaye nguko rero Eric wakoze cyane tuzasubira ku cyumweru ikiganiro nk'iki Celestin Samsana ugiye udasomye mwene Sirake mwene Sirake nzamusoma ku cyumweru cyangwa ariko reka mbashakire mwene Sirake oya tugende ariko Eliza aje kubabwira tugende Eliza azahumuriza imitima yabo abandi bayobozi basomera ijambo ry'Imana mwe bakababara ku cyumweru nzabategurira ibahumuriza yigira gutyo bakabwira uburyo inda ibamo ibyaboze n'inyo n'ibishorobwa ari ijambo ry'Imana ngo nyuriye bano bayobozi baba bananiye kuzuza inshingano mugira ibihe ntabwo tuzihanganira abayobozi basa nkaho badafite ubwenge yoherwe n'ibyo mwateguriye Celestin yavuze ngo arya ngo nibigoryi oya ninjije noneho ibirimo kubera kuri El Clasico Beach kwa West ni amabara gusa gahunda ni Tamirifi munyarwanda uragura imwe ugahabwa iya kabiri sha genda Rubavu raryoshye koko mvugo niyo ngiro West karame papi gahunda ngo ni iyihe Tamirifi samaki munyarwanda ngaho dukomeze twirire ubuzima uryoherwe cyane asante sana